Emi yitubwa ikaza muri sande na iti uri yumva gute ese muri leta zunze ubumwe za Amerika akakanya mumeze mute makuru hari yanyu na yahe mwageza ku banyarwanda murakoze kunyishyira kuri sande na iti ya makuru yanjye ni meza navuga yuko meze neza kabisa nta kibazo ya na ka weekend kabakate umusa urumva ko ni sawa cyane kabisa ngira ngo Emi wenda icyo twifuje kuganirizaho cyane ni cyane cyane kubijyanye na post twabonye ko hari gitaramo muzitabira kitwa Afrobeats Experience Festival kizaba kirimo n'abahanzi bakomeye hano muri Afrika twabonyemo kwikubitira Harmonize ese kino gitaramo kizabera muri leta zunze ubumwe za Amerika nkuko tubibona ese kizaba kigamije iki hasabwe iki kugira ngo wenda bari muri leta zunze ubumwe za Amerika bakitabire cyangwa se mu kuri byagendewe kuki baguhitamo nk'umwe mu bagomba gucuranga muri kino gitaramo bihagaze bite Emi ngira ngo wadusobanurira nibyo koko nko mubibona cya gitaramo kizaba bakise Afrobeat Experience yashye gitaramo igitaramo akenshi gitegurwa n'abanyakenya naba DJ benshi abanyakenya bakunze kugitegura then murabizi ko Kenya imaze gutera imbere mu bintu by'aba DJ so rero baragitegura ariko bakagerageza kwemva babinga abandi banyafurika muri rusange cyane cyane ariko abanyafurika bo muri East Africa so niyo mpamvu bagerageza kugira ngo buri gihugu kigerageze kwibonamo buri gihugu kigerageze kubona umuhanzi wacyo so ya nyuma ubwo rwego rero bagerageje gutumira abahanzi bo muri East Africa so nanjye rero biza ku nanjye biza kugerwaho baramamagara mu by'ukuri ntabwo namenya ngo bagendeye ku kibamitamo ariko nyine ni uko gusa banyaprochinze bababwira ko bashaka ko na performingamo then bambwira ko bakurikirana indirimbo zanjye bambwira ko bakunda umuziki wo mu Rwanda uri gutera imbere n'iki so bansaba yuko rero nanjye nagira uruhare muri iyo show yabo ndaya so mbabwira ibisabwa turabyumvikana ya ubungubu rero niteguye kuzajya gutaramira nyine nkuko mwabibonye kizabera muri Texas Houston ni umujyi nyine uri muri Texas so niho bizabera hama ku bijyanye no kukitabira nta kindi usibye kugura amatike bari website bashizeho abantu baguriraho amatike nanjye nzayipostinga n'ubushize ndimba nariposte kuri story yanjye ya IG so pretty much yeah uragenda ukagura itike then ibitaramo bizamara igihe kuko kiriya gihe bizabera azaba hari conjoint muri Amerika azaba ari ntabwo abantu bazaba bari gukora so ni weekend izaba ndende so urwango buri munsi azajya aba ari ibintu biri bube ari n'umuhanzi uri performing so yeah ni igitaramo kinini kabisa igitaramo kinini bitewe no kuba gitegura yeah tumva nicyo nabivugaho yes ngira ngo wenda tunagarutse gatoya cyane harakabazo k'amasiko ngize Emi ari agapost nigeze kubona washyize kuri story yawe ya Instagram kagaragaza umukinnyi w'igihangange Lionel Messi atwaye imodoka ari kugenda yumva indirimbo yawe yitwa Care ese kuko byari byo byagenze gute kugira ngo wowe na Messi umenye ko Messi yari ari kumva indirimbo yawe niba koko ari yawe yari ari kumva ngira ngo watubwira uko bihagaze kuko nabonye abantu bagahererekanya hirya no hino bibaza bati se umusiki nyarwanda ugira no ku rwego rwo kuba wagira muri bya bihugu n'abakinnyi wenda bakomeye bakawumva bihagaze bite wabimenye gute byagenze gute okay sasa mu byukuri nanjye kare ka video ka Messi nanjye nakabonye kuriya kandi zo kuriya ntago namenya kabisa ngo mvuge ngo nibyo cyangwa sibyo gusa ariko nta kintu gitangaje kirimo ko iyi miziki dukora ofeti nanubwo ni imiziki gusa ikintu cyose ushize online kwera internet yateye n'imbere so ni ukuvuga ngo ikintu ushize online kiba kigiye ku isi yose so rero birashoboka ko kuko mu misi indirimbo ishobora kumugeraho akaba yayikunda yes siriko tutaririmba nabi dufite umuziki mwiza abanyarwanda umuziki yacu uri kugenda utera imbere dufite production nziza dufite abaproducer z'amavideo umuziki wacu uri ku rwego rwiza ku buryo bitaba bitangaje kumva Messi yaririmba ake ahubwo gusa ikintu gihari njyewe kubera ino gahunda ya Made in Rwanda ino gahunda ya Made in Rwanda ryamaze kunjyamo cyane kabisa ku buryo kuba Messi arimo kuririmba indirimbo yanjye numvaga nta
ntago byari bikanganye cyane nkuko Aruna yaririmba. Buriya nashimishwa nuko Aruna yaba ari kwirimba cyangwa se Rwatubyaye cyangwa se abandi bakinnyi b'Amavubi cyangwa se undi mukinnyi wacu, you know, ko na kuba Michel ari kwiyumva ntago ari igitangaza cyane. Ngiye kuri njyewe nkanjye rwose ari nk'umukinnyi w'Amavubi uri kwiyumva ntago kumva natwise cyane. Yes, emi ngira ngo wenda indirimbo ya wiheruka iheruka gujya hanze ni Charger, African Charger. Nimwe mu ndirimbo navuga ngo wumvaga irafite Afrobeat y'umwimerere, nabonye na challenge menshi abantu bagiye bayikoraho. Ese wahinduye style yo kuririmba? Kera tukuzi muri R&B nziza cyane ryose, ariko kuva kuri Zake ya kujya kuri kuri Document kuza kuri Charger, ngira ngo zose ni style wumva zirimo Afrobeat nyinshi cyane. Emi wamwimerere wa kera wa R&B waba wararangiye tukaba tugiye kujya tumubona muri Afrobeat buri gihe? Yes, urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. David Square n'abandi benshi bajya babyibaza, ariko hari ikintu kimwe nagira ngo nyine sobanure abantu babashe kubyumva neza. Urumva kiriya gihe mu by'ukuri tugitangira kuririmba, navuga ko twabaga turi inspired n'abahanzi b'Abanyamerika, umuziki wo muri Amerika niwo twinspiringaga cyane. So umuntu yabaga afite nk'abahanzi akurikirana wo muri Amerika followinga, so ugasanga rero no mu nganzo yacu hajemo R&B cyane. Ya wenda umuntu akarimba mu rurimi rwe, ariko cyane cyane ari inspired na bya bintu yumva buri gihe b'abahanzi akurikirana. Icyo nicyo kintu navuga. So rero ikintu cyabayeho muri ino minsi, murabizi ko umuziki nyafurika wateye imbere, Afrobeat nicyo kintu nagira ngo mvuge. Umuziki wa nyafurika wateye imbere cyane, tubasha abahanzi babasha kwimenya, babasha kumenya ibyabo. So ni muri urwo rwego rero hajya habaho gushiftinga tuva muri R&B tujya muri Afrobeat. Ariko bitabujije ko nubwo ndirimba Afrobeat, ndirimba mu ijwi ryanjye n'ubundi mushobora guhinduramo gake bitewe na technique zitandukanye, bitewe na beat nawe ndi kuyimbiramo, ariko pretty much niwe warumvise Emi uzamenya ko ari njyewe. Keka habayemo akantu gato ko guhindura, ariko n'ubundi still warusanzwe nyumva wamenya. Rero ikintu gihari rero, kubera ko hari n'abafana baba barakunze biriya twahereyeho dukora, bizajya bituma samutema habaho kuvanga, umuntu azajya bivanga. Ariko muri kano kaya turugana mu by'ukuri dufokasinze cyane kuri Afrobeat, kuko navuga ko twimenye niyo ituranga, niyo Afrobeat kuko niyiranga, ni injyana nyafurika nicyo kintu navuga. Yeah, so ariko bafana nyinshi batuvangamo gake kugira ngo abantu bakunze ibyo twakoze tugitangira nabo babashe kwibona n'ibyo turi gukora. Sunday night, yeah, we sang go ni Sunday night rero komeje gukurikira kandi kuri 91 n'ibice bitanu FM ndetse n'ijana na gatanu n'ibice bitanu FM uratwumvira mu majyaruguru ndetse n'iburengerazuba bwose, naho aho uri kutwumvira rwose ni 105 n'ibice bitanu FM niba uri mu majyaruguru ndetse n'iburengerazuba, naho ahandi mu gihugu hose uratwumvira kuri 91 n'ibice bitanu FM ndetse na waisha toka domi sango staka domo EW kubatabasha kufatisha FM neza. Yitwa Emi, byose arabisobanuye umugani zatayitse kuri YouTube byose arabivuze, urumva byose arabivuze. So rero hapo